Imana ishimwe. Mpagaze hano nshima Imana ko Satani yaranyibye mu minsi yashize, icyumweru gishize kitari iki ngiki cyarangiye. Navuye mu kazi, igitangaza kiriho nuko mperuka gushima hano, n'ubundi nicyo cyabaye. Haleluya, bari bahari. Nari mpfuye, habuzeho gatoya. Mpamagara Bishop numva nimero iri gusona nk'aho iri hanze, kuko yari numvaga ko ari hanze ko bari babitangaje. Haleluya, mpamagara mu Bishop nsanga nimero ntiriho kuko nari meze nabi cyane. Haleluya, iryo joro ryari ijoro ry'umwijima rikomeye. Nararutse ibintu byose biruzura, amena, nta kibazo mfite, ari amazi nanyweye, amena. Ndangije mpamagara Ruhanga, ari hehe? Imana iguhe umugisha. Turasenga, turasenga, ageraho nawe yarananiwe, yaravuye mu iteraniro rya nimugoroba ryaha araryama, amena. Mu masaha 8 ijoro birakara, mu nzari njye ndimo njyenyine, undi yararyamye kure. Ndahamagara kuri telefone ntiyitaba kuko bwari bwije cyane, amena. Bigera aho mbona byanze, ndasenga nanjye, ndakomeza ndinginga ninginga Imana, ndavuga ngo hari byinshi mfite nzabwira isi, nkavuga gukomera kwawe, nkavuga imbaraga zawe nabonye mu buzima bwanjye. Haleluya, ariko biranga. Saa 10 niho nahamagaye undi muntu, baza kumfata ntabasha kugenda. Haleluya, bajya kundutsa, ariko nshimiye Imana ko mpagaze hano ndi muzima. Kuwa gatatu ntago nabashije guterana kuko ntago nari meze neza. Haleluya, kuwa gatanu hari abantu twararanye, hari overnight yari yabereye i Remera, amen. Ntago nari meze neza, ariko ndangije njya kuraramo. Nari mfite ibarwa yanditseho ibyifuzo. Haleluya, uko basirimba mu mbaraga zanjye nkeya nanjye nkasirimba, hari hariho icyifuzo maze imyaka myinshi cyane mbona kidasubizwa, amena. Ariko mu kwizera ndavuga Mana, nafashe iyo bahasha kuva batangira kuva basoza. Mvamo saa 11, saa 12 ndagenda nditegura njya mu kazi. Urumva ntabwo byari byoroshye n'ibitotsi, ariko kuko ari cyo nashakaga, ninginga Imana umuhate wanjye nkwereka Imana. Haleluya, dimanshe njya mu kazi uko bisanzwe kuwa mbere, numva mfashwe n'ifuwe mu gitondo, ndavuga semana bimeze gute. Numva agahinda kambanye kenshi bitewe n'ibintu nari ndimo, ariko mfata isakoshi nyishyira mu kazi ndasohoka. Hari ibaraza riva hariya rikagera hariya, ndarizenguruka bucece. Haleluya, ndazenguruka ndasenga, ndasenga, ndasenga cyane kuko ntitaye yuko hari abantu bari kumbona. Umwe arahaza umukirina arambwa, divi uri muri siporo? Ndamwihora kubera gahunda nari ndimo, ndasenga koko. Haleluya, shimiye Imana yo mu ijuru. Saa 2 z'ijoro icyo kintu narakibonye. Haleluya, iyi Imana yacu irakora. Haleluya, abayishikamijeho umutima bo ngabo izabarinda babe amahoro kuko bayiringira. Imana ishimwe, ntabwo nari kugenda gutyo kuko hari byinshi izankoraho kandi hari umurimo uri imbere. Imana ishimwe, ndagushimiye nyaguhora ku ngoma. Uri umurengezi mwiza, uri umutabazi mwiza. Twarakubonye tunaniwe, twarakubonye turwaye, twarakubonye nta miryango, twarakubonye nta nshuti, twarakubonye nta wundi muntu uhari. Haleluya, Mana ndagushimiye, mpagaze imbere yawe nkubwira ngo warakoze Mana, warakoze kumva kunyumva, warakoze kunyitaho, warakoze kundinda. Uburinzi bwawe burakomeye, ntacyo natanze. Imbaraga zanjye ni nkeya, ariko warakoze nyaguhora ku ngoma. Ndagushimiye Kristo, warakoze Mwami, warandengeye. Nawe ukundengera uhari, nawe ukumvugira uhari. Warakoze kuri kiriya cyifuzo, urabizi nyaguhora ku ngoma. Navaga mu 7 nkajya mu 3, nkajya mu 2 nkabona nta nzira, ariko urakomeye. Urakomeye.
gushimiye mwami ndagushimiye ni wubahwe narindi turo mfite muri aka kanya nguhaye umutima wanjye uyobore nguhaye umutima wanjye nicyo gitambo kizima nguhaye umugoroba nushimwe mana buri umwe wese waza gushaka kubone buri umwe wese yazanye ibimugoye acacindabona ko mana yapfuye kuza nta cyizere afite haleluya umugoroba kubone kuko ushobora byose kristo urakoze mana uri mana yumva gusenga uri mana yumva gusenga kwacu uri mana yumva gusenga haleluya umunyamuryango w'itorero Foursquare umuyoboke wa gatatu asigaba muri Kenya ni inshuti yacu umwana w'itorero wakoze akazi gakomeye muri iri torero niyo mpamvu rwose twishimiye yakoze ubukwe muri Kenya ubu afite umwana umwe turamwishimiye Mana ngo umugisha rushika rwose wakoze cyane haleluya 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 tujye gusubiramo tuvuge ngo hashimwe urakoze imana ngo umugisha hashimwe uwatsinze nde satani n'abadayimoni n'urupfu byose ngagira papa Hashime, hashime, batinze satani. Hashime, hashime. Aiwe, mane. Kusama ni Gaza. Hashime. Aiwe, mana we. Kogere. Hashime. Aiwe, mana we. Mana we. Oh,
tuzamura amaboko haleluya tutsirime yeme iyo bakubwiye ngo uzamura amaboko ukayamanura ubushatse kuvuga iki haleluya haleluya yazamura heke tuyazamure twese tuyahese hejuru yego hejuru curanga umukunda nije wawundi wahoragi mbere yawe nuzuye amarira garutse ngushima
mwiza bihoraho sefate numeka uri mwiza bitavugwa uri mwiza mwami Yesu ndamusa nawe man turataramye Jean Boris Imani ryo kwahuka sola fergai sola Jean Boris Imani turagutaramye turagutaramye tumeze no kuye kucavu uva gusenya kwanje wisina rya Yesu wisina rya Yesu nakoze mwa tugendere mana uciye bugufi komeza uhabwe icubahiro izina rya Yesu amen. Hallelujah. Tuzamura amaboko dutange haleluya. Aheke. Tuzamura amaboko y'Imana. Ni byiza cyane ayo maboko yanyaranejeje. Tuzamure cyane. Bazamure bose. Bazamure rwose. Hallelujah. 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 Abarundi bazavuga ngo tuyatuze. Era n'uwo mugenzi wawe ngo nawe azamure. Wara mama ye. Murakoze cyane. Murakoze.